Amazina yanjye nitwa Pasiteri Rutagengwa Jerome, nkorera umurimo w'Imana mu itorero rya ADEPR, Paruwasi ya Kimihurura, nkaba nyoboye umudugudu wa Kimicanga. Nk'uko musanzwe mudukurikira, mu gihe gitambutse twabagejejeho gahunda y'icyumba twise Girugari kibera hano ku Kimihurura. Ni icyumba cyiza kirimo ijambo ry'Imana, kirimo imbaraga z'Imana, twashyiriweho kugira ngo abantu baze bagihembukiremo. Uyu mwanya rero tukaba tugira ngo tubashishikarize kandi tunabararikira kuboneka ndetse no kuza kugira ngo muze mwifatanye natwe kuri uyu wa mbere, kuko twabatumiriye abashyitsi kandi beza bafite ijambo ry'Imana buzuye umwuka w'Imana. Kuri uyu wa mbere tuzaba turi kumwe n'uwitwa Christophe, ni umugabo mwiza ufite ijambo ry'Imana, ufite ubuhamya bukomeye cyane, uburyo Imana yabanye nawe, uburyo Imana yamurinze n'aho yamukuye n'aho imugejeje. Kandi si we wenyine tuzaba turi kumwe, tuzaba turi kumwe na Evangeliste Damascene, ni mwarimu guturuka hariya mu Gasata, nawe afite ijambo ry'Imana n'umuhanuzi. Mwese rero turabararika kugira ngo muze hano i Girugari, duterana ku wa mbere kuva saa 2 za mu gitondo kugeza saa 10 z'umugoroba. Tuba dufite ibihe byiza, tugira umwanya wo guhimbaza Imana, tugira umwanya wo kuramya, bifatanyije no guhimbaza birumvikana, tugira umwanya w'ijambo ry'Imana rirambuye, tukagira n'umwanya wo gusengera ibyifuzo no gusengera abarwayi. Abarwayi mwese, abafite ibyifuzo bitandukanye binyuranye, mwese ndabararitse rwose kugira ngo muze musengerwe, kandi Imana irimo irakora imirimo n'ibitangaza n'ibimenyetso. Abo twari kumwe mu minsi itambutse twagiye tubana na Pasiteri Kayitare guturuka i Kabarondo, kandi murabizi ko akorana n'Imana, mwagiye mubibona kenshi. Ndetse si icyo gihe gusa, twari tumaranye nawe iminsi igera muri 7, icyumweru cyose afite igiterane, kandi abaje hano mwarabibonye, indwara zarakize, abari bafite ibibazo byarakemutse. Bene data, nshuti z'umusaraba mudukurikiye kuri TV9 Rwanda, turongera kubararika rwose tubibashishikariza kugira ngo mubibwire n'abandi, murarike abantu benshi ko Girugari yongeye gukingurwa, Girugari yongeye gukora. Abari inshuti za Girugari, abahaje n'abatarahaza, mwese mwese murararitswe kugira ngo muze tugirane ibihe byiza, kandi ababoshye muze mubohoke. Mwararikwaga na Pasiteri Rutagengwa Jerome, umuyobozi w'umudugudu wa Kimicanga. Turabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.